Abatwara abantu kuri moto n'abazigendaho bakanguriwe gukoresha kasike cyane ingofero zibarinda kugira ngo igihe habaye impanuka bo kujya bakomereka cyane ku mutwe, kuko ngo izi mpanuka kenshi iyo zibaye usanga kasike zimeneka bigatuma n'umuntu ashobora kugira ikibazo ku mutwe. Mugenzi wacu Muhire Obedi ari kumwe na Janvier Mbonyumuvunyi barakomeza n'iyi nkuru. Ni mu bukangurambaga bwiswe Tuwurinde buhuriyeho n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, Umujyi wa Kigali, Polisi y'Igihugu n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB. Ni nyuma y'inyigo yagaragaje ko izari zisanzwe zikoreshwa zitujuje ubuziranenge bukwiriye mu kurinda umutwe w'umuntu mu gihe cy'impanuka. Abamotari bishimiye izi kasike nshya kuko ngo zibaha umutuzo. Irakidufasha kubera ko amakasike twari dufite ntago zujuje ubuziranenge, nyinshi zari zimaze no gusaza. Rero ni byiza kugira kasike zujuje ubuziranenge kandi nziza ziri comfortable ku mumotari yaba no ku mugenzi. Rero biraza kudufasha cyane ko twabibonye ziri muri size zitandukanye, nuvuga ngo bitewe nuko wenda waba ufite umusatsi ushobora kugura size igukwiriye, none waba nta misatsi ufite ukagura size ntoya, kandi nta nubwo ari ngombwa kugira imisatsi myinshi. Nkatwe tumenyere kugenda tuyambaye inshuro nyinshi, hari ibintu ushaka gushyiraho byoroheje biryamye ku mutwe bikaba byagufasha no kuba wabasha gutwara nta kibazo kasike igukwiriye. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga avuga ko umutwe ari moteri y'umubiri w'umuntu kandi ko ari ingenzi kuwurinda. Hazabaho amahitamo, kuko jewe nzi ko ntekereza ko niba ushaka kuba mwiza, ko umusatsi ugaragara neza, ni byiza ko washaka ubundi buryo wa transport, aho kugira ngo uzurire moto ugende ufatiye kasike gutya mu kirere gutya udushuka. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB Murenzi Raymond asobanura ko izi kasike zikozwe mu buryo zidapfa kwangirika. Mu buziranenge rero twizera neza yuko materiel zigize izi kasike nk'uko na Minisitiri wahoze abigarukaho zinoze kandi zujuje ubuziranenge, zikaba zifite n'ubushobozi bwo kurinda umutwe w'umuntu. Intumwa y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ishinzwe umutekano wo mu muhanda Jean Tedeute agaragaza ko mu isi haba impanuka zirenga miliyoni 50 buri mwaka, bakaba bifuza kugabanya iyi mibare bitarenze umwaka w'2030. Ni nayo mpamvu hatangijwe ubukangurambaga bwo gukoresha izi kasike zifite ubuziranenge mpuzamahanga bwa UNCE 2206. Biteganyije ko kuri uyu wa kabiri hazatangwa kasike 500 kandi ubukangurambaga bukazakomeza no mu bindi bice by'igihugu. Muhire Obedi, i Kigali.